Wetin be this? Wetin be this? Dore igisambo kiranyibye, dore cya gisambo kijya kinyibira imyumbati. Ngicyo, nimugifate, nimugifate. Imyumbati yanjye, imyumbati yanjye, wowe ntabwo ubizi. Wetin be this? Wetin be this? Uko byatangiye. Ubundi kano kazi bikashoboka. Yeho rero kugira ngo nashyizemo n'abakoperative. Ubu tayari. Nyine barashaka ubundi Ngo ushyiraho akandi kazi. Umva rero umuhungu wanjye. Ndakumva. Kuvuga ngo ndashaka ko ugiye ufata aya matafari ari mu idirishya nyine n'aya ngaya n'aya ngaya. N'aya arimo imbere mu N'aya ngaya arimo imbere. Utu turimo imbere ni utuntu dukeya, ntabwo ari amatafari menshi cyane. Uyu urayatunda ukure hano ngaha uyajyana hariya ku cyubakwa. Sibyo? Ni nk'ako kanya. Nubirangiza urampamagara amafaranga si makeya, si makeya, dore amatafari ari mu hasi. Make ni uko utarayikora, ariko nta kibazo, ndayakunda pe. Kera cyane nanjye nibyo nakoraga. Ni amafaranga ubu se uranshaka? Guca turebe 15. 15 se uraba wanayabumbye? Ufata amatafari, ubutafari bungahe buri aho no muri iyi idirishya? Amadirishya rimwe, abiri, atatu, nawe na turiya dutafari bungahe? Aratatu nawe Bikora mu waratwitwariye. kubita kibiri atanu, niko gahunda zimeze. Angahe? Kibiri atanu, bikora mu kubita kibiri atanu muri kuyangiza izuba, ugenda ujya kureba. Reka reka rwose, 5 ni make, aho ngaho ntiyabanguriza n'ipanya. Oya, ubwo ngubwo niba byanze byoroheje, njyewe nukaba urabizi mvuga rimwe n'ayo mafaranga njye ndi buguhereze umuyede ageze ku 3500. Urashaka nguhereza 35 kandi ugiye guhera akazi saa 9, we kuraho amatafari muri ni iminota Umva 40. nkubwire. Aho yapana. Nka 7 basi. Aho yapana, nayo ngayo, nayo ngayo, niko gahunda ziba zimeze. Umunsi imboga barazirisha ikira. Njye ntabyo imboga. Ese kuri uri kumuha amafaranga makeya yo? Nuko ubwo ngubwo sinzi ukuntu bigenda, ahubwo gera vuba. Nta yandi wageraho? Oya, nayo. Shyiraho sengisi. Oya, nayo uransishaho singiza ikibi, nayo, nayo. Rero nawe rero numva uri guhenda wabyihora. Oya, gira vuba, gira vuba. Shyiraho senkani se basi. Oya, uraburara se? Gira vuba vuba, nayo, nayo. Shyiraho senkani. Oya, wapi, nayo ngayo, njye mvuga rimwe nk'Imana. Abakoresha. Ahubwo gira vuba vuba, dore n'ubutanzi aho akazi uharure n'ahangaha. Gira vuba vuba, sawa, bikore, gira vuba vuba kandi none umpamagara. Ntarimo ndabikora. Amafaranga aba ari makeya cyane, ntabwo amafaranga wo ntabwo zikunda urabona byanjye yitahumetse. Umufundo we muri iyi minsi nabo baba bagenda bandira mu mibare. Ubwo se shyizeho irangi da, shyizeho sima, bari bashyizemo sima. Ese sha, ubu nta muntu wambonera wamarura n'aha ngaha? Umuntu nakoze agakora bose. Saba tuzagera tuzavugane vuba. Ejo nagakora, nta kibazo. Ashaka 15, 15 se wanayabona? Ndayarya sha, ndayarya ako sha, ahenda turamuhafi. Ndayarya. Yewe we, nzagakora sha, ay'ubugari yari yabuze none arabonetse. Sha, aka ni akazi gakurahiye. Oh. Keza remereye nabira. Ngiye kureba kumbati ngo banye hano hepfo n'agaso. Ako kwicwa n'inzara nkicwa n'imyumbati. Nze nkwereke. Ndabona inarimo. Gusa nyiri uyu murima ari hafi ahara. Ubu yagiye pfira mu kabande. Umuntu arimo aramara iki mu rutoki rwanjye? Buriya ntarimo aranyibira imyumbati. Hagarara aho ngaho wa muntu we, hagarara aho ngaho. Yewe muntu uri kunyibira imyumbati, hagarara aho nze sha, hagarara. Dore igisambo kiranyibye. Dore cya gisambo kijya kinyibira imyumbati ngicyo nimugifate, nimugifate. Imyumbati yanjye wowe ntabwo ubizi. Turashize none. Icara hasi gira vuba. Nimwe mwayogoje imyumbati y'abantu. Buri gihe marambura imyumbati kumbi ni wowe. Ubundi ibi bifuka wabyikorera ubijyana he? Wabijyanaga he? Ye nibereye mu kazi. Akazi se kuba uri mu kazi bihura no kujya kwiba imyumbati y'umuntu? Ese ubonye ndi kwiba imyumbati? None hariya wari urimo urakora iki? Ubundi se nimba utarimo kwiba wirukankishijwe n'iki? Wirukankishijwe n'ikira? Ubundi kwanza nkeneye kumbwira na boss wawe. Ubundi boss wawe yitwa nde? Yitwa nde? Ntabwo ndi kwiba imyumbati ariko ngewe. Nakubajije ngo boss wawe yitwa nde? Icyo si ikibazo cyumvikana. Ese no kumbeshera. Mwana umuntu aba yibereye ku gahari k'imyumbati yaba yarahinze, umuntu azajya aruha ahinga mwebwe mu ruhe murya. Nakubajije mbwira boss wawe yitwa nde? Yitwa Gakwaya. Gakwaya. Gakwaya wa mukire waha haruguru. Uretse sha ibyo ndaje byo biraje birakemuka mureba atagenda maze muhamagara. Asone. Niwe wasengereje abantu biba. Aho se ngewe wigeze ubona ndi kwiba? Urw'amaso. Ni Gakwaya tuvugana. Nabamwambaye. Uravugana na Francine. Hano ngaha dufashe umukozi wawe wahaye akazi. Mufatiye mu murima wanjye ari kwiba imyumbati. Ubwo rero sinzi ukuntu biri bukemuke, birasaba ngo ugere aha ngaha tuvugane. Iwacu ni mu rugo. Okay. Sawa ntari ibi nyine gira vuba uhagere. Iwacu ni mu rugo ariho. Bosi waraje. Oya ntabwo nabyihangane. Nzajya nduha mpinga abandi baruhe barya kubera se. Kifite n'umutwe munini. Nabanguke. Mujye muziza abantu ubonye ngewe ndi kwiba imyumbati yanyu. Kumbi nkahora mbura imyumbati yanjye. Kumbi ni mwebwe mwirirwa mujya mu mirima y'abantu nta n'isoni. Ibi nibyo bitwiba. Uyu munsi ibyo mwigize. Uyu munsi yari imyumbati yose nabuze. Bosi wawe arayampa icyo nzi. Umva arayampa pe. Ayayayayay. Wifata wowe ukajya mu murima wanjye. Imyumbati nanjye ubwanjye ntarasara ariko njya gusarura ngasanga muyimaze. Uyu munsi bosi wawe arayampa. Bimeze bite? Komera Gakwa. Bimeze bite boss? Bimeze bite sha? Amakuru. Ni meza. Byagenze bite? Dore nguyu nyine umukozi wawe mufatiye mu murima wanjye. Ari mu myumbati yanjye arimo aracukura yahanishije. Mu kazi wamuhayemo n'akazi ko gucukura imyumbati yanjye. Njye namuhereje akazi ndamubwira nti wowe muhungu wanjye genda utune amatafari ugende ku cyubakwa twubaka. No mu myumbati ateze. None ngiye musanze mu myumbati yanjye ahemye arimo aracukura. Ntago oya ntago nabyumva Gakwa, ntago nabyumva mugomba kunyishyura imyumbati yanjye. Reka da si uri kundenganya. Njyewe namwohereje gutunda amatafari. Ariko ni umukozi wawe, ni umukozi wawe ari mu kazi kawe. Wowe gutunda amatafari no gucukura imyumbati ni ibintu bibiri bitandukanye. Ibyo bintu bihurira he? Ndimo nakubaza. Gutunda amatafari no kujya gucukura imyumbati ibyo bintu bihurira he? Ngiye bari kumbeshera. Umuntu harimo imyumbati yabo. None se ubu uyu n'uyu bahagaze aha ngaha ko barimo barakubeshya? Nuko babonye ngo nyuze mu uwo murima ari kugenda. Ntabwo wewe ubwawe waruhennye mu murima wanjye urimo uracukura. Reba izi ntoki zawe ukuntu zisa, banza urebe. Ntabwo twabigarukaho. Sindimo nakorera rukarakara za. Gakwaya wingisha impaka njyewe namwiboneye. Ibintu mbwira ni ibiki? Abihakana si biki? Muranyishyura rero ibyo ngibyo njye ntabwo nabyumva. Ese nzajya abangaba nibo mba nahingiye kubera se. Uyu mugundamu yarimo arambeshyera. Ntabyo nkubeshyeramo. Buri gihe imyumbati yanjye, buri gihe imyumbati yanjye ndayibura. Rubanda kuko warushonje yumbwira nkaza nkaba nkwaye avance. Nese ngiye bigeze bansanga ndi kwiba imyumbati. None bahagaze hano bari guha uri bahazwa suri padiri tubimenye. Ngiye bari kumbekera ahubwo ngewe. Akoze sha urakana ko iby'imyumbati wirutse ujya. Nyine wirukanka gubaye iki? Warubaye iki? Wiruka gujya. Wiruka gujya. Ese nirutse. Aha ngaha tugusanze se ni mu murima aho waruri. Ngewe agomba kunyishyura, umva wowe n'umukozi wawe mubivugana wo munyishyure. Ntabwo nimba ari wamwohereje mu murima wanjye ngaza gucukura imyumbati simbizi, mugomba kunyishyura rero kubera si iki. Nge ntabwo nakemera guhomba, reka reka. Ngo mbyumve neza ukuntu ntabwo uzi imbaraga umuntu akoresha arimo arahinga. Oya guhinga ni kimwe no kwibwa ni ikindi. Ubwo rero agomba kunyishyura, agomba kunyishyura. Nimba uri umuguriza akishyura, niba biri kugenda gute ugomba kunyishyura. Njye ntabwo nabyo. Njyewe kuko nguha akazi ukajya gucukura cyangwa mufitanye gahunda. Oya ntabwo ntutufitanye. Njyewe ubwo urumva imyumbati. Ubu se niba arogoye kinyashakaga iyo aza akansaba nari kumwima ariko kunyiba. Wamwimye imyumbati. Rero ubwo ngubwo mu gihe yafashe umwanzuro wo kubigenza gutya ubwo nanjye ndabigenza, ndagenda uko mbishaka. Nari nibire mu kazi kanjye ibitoki barabimaze ibijumba. Bikana koko. Aha mbo. Imyumbati yayibye. None madamu urifuza ko ibintu bigenda gute? Ndifuza si iki, icyo nshaka njye nuko munyishyura imyumbati yanjye. Hari ikindi se? Tukwishyura imyumbati yawe? Yes. Okay. Mbo imyumbati yawe urashaka ko tuyishyura gute, mu buhe buryo? Se ibyo gitebo ni hegitari, ni ibiro bingahe? Twumve ukuntu tubijyaniriza tukamenya. Iki nta kindi kintu nyine, murampa amafaranga 10,000 ibyo mugomba kunyishyura. Ibyo ushaka. Yego. Ni ukuvuga ngo urashaka ko tuguhereza amafaranga 10,000? Yego, by'imyumbati yanjye yibye. None se urashaka 10,000, uyu muhungu arimo arakorera 2,500, none urashaka 10,000, none ubwo turabigenza gute? Ngaho mutware rero, jya mutware nyine ugiye twarangiza. Ushaka 10,000, umuntu gukora 2,500, ubwo nyine c'est ça, mutware, c'est tout. None kuba ari gukorera make bivuga ko ajya mu murima wanjye akanyiba bikarangira. None iyo myumbati yayizanye iwanjye. Ntibyakunda, ntabwo byashoboka. Sawa. Kandi ubwo nditabaza inzego zibishinzwe. Ubwo nanjye nditabaza inzego zibishinzwe. Ubwo nanjye nditabaza inzego zibishinzwe. Ntabwo nakemera guhomba. Gakwa igendere, njye ntabwo nakemera guhomba. Ugomba guhagararira ibyanjye rero. Sawa sawa sawa. Nawe ubundi se njyewe ntabwo njya no mu bisambo kwiba. Ni uko gahunda tuba twazitwara. Mabuja, murabibonye ibyo Gakwagukoreye, ubwo muhamagariza bamutwara, ubwo nawe ndigendera. Sibyo mabuja? Ubwo ndigendeye nanjye, ubwo muhamagariza bamutware nyine. Haguruka, gera vuba. Haguruka! Gera vuba, haguruka. Nyura aha ngaha ca. Some of you are just evil. Hey!